ariko buriya iyo byaryoshye kumutoza hari cyo ari yani arakintu ashobora gukora gato gusa ubuzima bugahita bugaruka no kuvuga ngo akuye kino gikomba hanga akiteretse hano ahazanye no telefone ubuzima bugahinduka just bivuze ngo ni metier yo gufata ibyemezo iyo cyemezo cyakunze bigata biryo utigute nunda gutanga urugero mbwo mukubuguza sidiki we ntagaze kubuguza ni wa kumarangi umuvuno muvuno mukubuguza ni igisoro uzi match zibera hari inyamirambo zo kubuguza we ntago bizi wowe ni fujo gusa urumva umuntu azacibika abantu sasa nakunze ukuntu yarebye uyu Phil Foden watangiye akina ku mwanya wa Saka kuba reba Arsenal mbese ukina Cote n'ubwongereza na Max Rashford ari bumoso gato gusa shift yo guhinduranya gutyo bagahindura gutya umwe akagiye bumoso n'undi akagiye buryo ubuzima bwagarutse kubera iki lo football turimo turareba aka kanya abakinyi bakinisha imoso abenshi barimo barashaka gukinira iburyo kugira ngo baze binjiramo umuvuno urahari ubundi uwo muvuno umukinyi wa mbere natangiye kubonana icyo kintu Jado n'umukinyi wakiniraga Olympique de Marseille mbere yuko itwara Champions League 93 yari 92 91 n'umukinyi w'umwongereza witwaga Chris Wadell niwo natangiye kubona rumugoshe nkabona arashaka kujya iburyo kugira ngo yamvelope agaruke yagoshe Chris Wadell amaze kugenda abisigira papa wa Andre Ayew na Jordan Ayew nawo w'umugoshe haza kurikiraho bitongo ba Savicevic wo muri Croatia jadongira ngo urabumva abo bagoshe bose umuyandi magambo ni Marseille yazanye umuvuno Marseille niyo nabonye bo birashoboka ko nani makipe yabonye ariko n'umukinyo wa Marseille nabonye umuvuno Chris Wadell icyo bisobanuye ni iki nimwe tumwe turabona abo ba Anthony Basaka kugira ngo uzamubone ajya gukinisha ibumoso umukinyi nabibonanye n'umukinyi twa Ryan Giggs wakundaga kujya guheza inguni ibumoso ari umugoshe Phil Foden rero nk'umugoshe biramugora kujya iburyo sizina mumubona hariya niyo mpamvu yahisigira ba Riyad Mahrez hariya we rero n'umugoshe umenyere kugira dribble ibumoso ni n'abagoshe bakeya bari capable yo gukonkretiza uriya mupira wa Harry Kane na precision kuri ya poto yo hasi nimo bavuga ngo se Engarson Petri Dotara gist akagukubita muri tempo nziza agahita wuhamya ahandi ashaka uwo muvuno yahinduye gutyo rero bivuze iki rero bivuze no kurundi ruhande uyu Marcus Rashford se un type ufite tara ku buryo nawe n'ibumoso arahakina ngira ngo mwabonye umupira w'umucomekano yisanze encontre yaturutse ibumoso muri Appel de Bar ni buryo akahakina ndetse no muri Ajax akahakina donc ni Sarez Gareth Southgate yabwiye ati muhindure gato gusa twizubona England igaruye ubuzima bityo numu Harry Kane nawe ari sanzura numukinyi urimo uragaragaza ko ashobora kuba numumenyere doje n'ikimenyimenyira ngo yatanze na passe nyinshi mu myaka yashize so England rero iyi sector offensive ni kintu mbona kamem gishobora gutuma ingikipe ya Senegal bazahura bayihakaze Jado kuri England iko yarayahinduye nuko yakinye ku mugoroba ni ekipe yagakwiye gukomeza gukoresha muri buriya buryo igikuru ni kuba ufite opsiyo cyane cyane z'umupira w'amaguru uri moderne mo hagati ikintu yakoze ninjoro yigije imbere Jude Bellingham yashyizemo abamiliyari recuperateur babiri amuyigize imbere mu mugongo wa Harry Kane she harabikoze abivuze neza Harry Kane wubwiye ni rutayizamo ariko ushobora no kuremera abandi Jude Bellingham muri ya kipe bafite y'ubwongereza mubona nk'impano idasanzwe kabishywe ku myaka ya 19 arimo hariya she Southgate aratoza ikipe y'ubwongereza kuva 2006 avuye mu mategeko y'imyaka 21 avuye muri direction technique atarenge no araba yatoje abatarengeje imyaka 21 ariko yabanje gutoza abatarengeje 19 kubiremera depuis 2013 no kuvuga ngo urumva jari hari ikintu bita blueprint muri football blueprint ni abatekinisiye bajya hamwe ibitajya bibohana iwacu mu Rwanda bimbabaza
abatekinisiye ukaba ufite politike wabahaye ukaba ufite plan strategique wabahaye ni buri federation politike ni y'igihugu ugaha abatekinisiye uti ni mugende mubibyaze muno mubishyire ku rupapuro kandi mu kibuga blueprint ubwongereza bugenderaho ni blueprint y'uwahoze ari capitaine wabo witwa Gareth Southgate warase peno ya nyuma yabakuye muri wabakinye mikino ngira ngo 97 cyangwa 97 kuva 95 kugera 2004 ari makina muri equipe nationale nawe yari umudefenseur nawe yari umudefenseur ari image ya Kazadi ntabwo yari muremure ariko yarafite ubwenge bwinshi iyo blueprint yaravugaga ngo tutsindwa mu burayi ndetse biranatugoye kuzakura amateka ya 66 kubera ko twiringira championnat yacu yitwa kikomeye ariko ntituboneka agaciro kandi tugaha abakinnyi b'abanyamahanga bifitiye impano iwabo banarezwe neza tukibagirwa gushyira kitso mu kurera abakinnyi bacu no kubaha agaciro muri championnat ngo babone umwanya wo gukina bagere ku rwego rw'isi bakinnye byinshi kandi batararenze tape turacyo kugendera mu kuvuga ngo dufite ligi ya mbere tugendera ahubwo mu kuvuga ngo abarimo bayikina nubwo ari ligi ya mbere iyo bageranyije n'abakinnyi bacu abakinnyi bacu usanga bari munsi ugereranyije nuko barerwa gake muri yo blueprint uri kuvuga Jado nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya FC Barcelone Wembley 2011 atitira inde simuzi ashaka kumumenya mubuto mubuto ucanze abantu ubwoba kuvuga wari we yabwiye federation Regarde, Regarde, Sarex avuga ni byiza muri formation yabongereza mushaka kuntu muri muhindura e-sport football britannique muyihindure football britano espagnol yani mukore iyo mix muyikore gute mufate abana ngo mubakundishe balo kuburyo umwana arara na balo yimariya na balo urakoze mu gitabo cyasohotse kuri Lionel Messi bavuga ko muri parmi test yagiye ahabwa kugira ngo byibuze bamutoranye no kujya muri academy yafashe baro ajongara baro inshuro 1200 aravuga ati ntago bisanzwe ku myaka 8-9 inshuro 1200 bivuze icyo shaka kuvuga niki nsoza niyo turi kubona ba Phil Foden baba bola basaka baba bola barashford baba bola hano ubona ko umuntu z'vrai technicien urakoze no kuvuga rero ngo Jarik test ya mbere ajya kwinjizwa muri direction technique y'ubwongereza yayikoreye kuri ba Harry Kane bo barabakinye bitwa ngo batangiye kwe reba technicite harike na aba bakinye bose ureba ni impano bafite aba biganjemo bakiri batoya aba ni produit ya blueprint ya Southgate hejuru yibyo batandukanye hehe n'aba basore bari bafite bamwe bajya bavuga ngo kubera iki mutatwaye igikombe cy'isi bakavuga ngo ni gegere n'ibindi byose ariko muso senguze bwo bageze baravuga bati aba bantu barabagabo kubera gukina rwo ku rwego rwo hejuru ariko twarabishe nk'abongereza ko tutari twarabareze nk'umupira w'amaguru n'ikimenyimenyi barategura Jado baragiye barategura even no mu ba defenseur si tuba baratero ubona raba bola bitandukanye buri ugiye kureba n'amaga yaragiye gukina reka urugero bitangiye Garineville bamukonsidera nk'umu defenseur mwiza wabaye lateral gauche ariko reba touche de balle ya Garineville uyikompare ni ya Arnold Arnold atereka umupira ashaka cyangwa se triple ubona ko bitandukanye n'ahantu bihuriye kandi urabona ko nk'abadage bitangiye kubagora buriya turibaza nk'iyabongereza batarangara gato bakaba bafite Jamal Musiala muri ino group no hejuru y'ibyo nashaka kuvuga hafunguye Jamal Musiala n'umwana wakuriye muri academy yitwa Saint George iriya kira kigo cya Saint George Park nago bongereza be bagifite ubundi bongereza aho bakenye kuva ku myaka 10 bajya bakajya kurerirwa yabaga ari ekipe za mu gikombe cy'isi alimage ya Clairefontaine yagiye mu magroupe yoroshye hamana cyangwa sikaza kariki gasize ikagitambuka bigoranye buri gihe
itambuka bigoranye bigoranye 2018 2019 2020 2021 nubwo kimwe 2020 bakinye finale urebye urebye kuva atitira kugeza uyu munsi hari byinshi muri iyo nama kuva atiti yo mugabo hari byinshi byahindutse yaravuze ati ntabwo bishoboka abantu niba turimo turakina umupira kuko tubona Andres Iniesta Xavi Bi Maria n'umupira donc urabona football ni kesi yo kumenyera uko ugumana balo niko ubasha kuyimania uko ushaka or ntabwo umutoza ashobora kugutoza ibintu bidashingiye kuri technicité d'abord physique urayikora nibyo ariko kameme apana gukina hanyuma jareke akandi kantu kanyuma yego umwana mu gihugu cy'ubwongereza abanza gutegurwa na federation niyo wavugaga Saint George Park abanza gutegurwa na federation bakiri batoye imyaka 35 noneho ya maklebu yabo nihaza kubashakira akabintegra muri sisteme ya academy Saint George Park ariko kwanza federation yabanje kubategura ku bwinshi nakazi bamwe barakora ku cyo bakora selection urabona iyo maze kugira ariko ni federation iyo maze kugira iyo Saint George uvuga ibarimo icyo bita selection ikomeye cyane nta gupfa kugeramo nibyo rero ku kipe cy'igihugu y'ubwongereza kuri iyo mikino uyu munsi rero